RedBlue JD. Umbish tangazo. Uzi ko tujya kumara ibyumweru bibiri mu nzu tudasohoka. Ibyumweru bibiri. Reka bino byumweru bibiri birangire. Uza mu mafaranga yanjye. Aka ibyo byumweru bibiri mukangisha ni zahabu cyane diyama. Ah. 2 weeks bibiri. Ibyumweru bibiri. Ndavuze ngo va maso. Imbecile. Babalao. Urishemesha rwose. Ongeraho Babalao. Babalao. Simba. Simba. Kandi kazina gashasha kandi. Bad boy. Bad boy. Yes. Shela. Liz. Kuno twarutangiye kuba kana keza. Kuno rutangiye ibi byaje gute koko. Cyo koza umwanya ku muntu wagukoze ibi. Shira, Papa, Shira rakangutse kandi arashonje cyane. Babaro ntabara. Ariko ibyo bintu by'imiryango yanyu uhora umbwira. Njye sinakwiyamye kuza umbwira ibyo bintu by'imiryango yanyu. Eh? Ahubwo usanze nayo nimo ndibaza. Ari aka kabazi na kawe, ntaka ngaka, agakuru nakaye. Twose twitwa twa Thompson. Babara wamfashije ko Shira ameze nabi. Ukampa ikintu cyo kurya. Kako afi, wange ureka kunira iseme koko. Buriya rero hari igihe umuntu yorohera umuntu. Nk'ibi byo byose uri ngewe nakubwiye ko ibya gahunda yawe no mu ryango wawe bitande. Nakagombye kwitaho n'umuturage. Barangiye kubitaho ngiye mbafasha iki? Eh? Shera kamuse kandi yapfuye. Ngiye naza mbafasha mikira. Bora nawe kuri umuntu ejo byakubaho wageze mu. Ko nagufashije se urabigenza gute? Ntabwo ngiye ngufashije rwose. Wageze mu kwere. Hatuze umuntu kumbya ko na Shera rabyo ngwinurebe. Ngo Shera yapfuye. Sarabana kibasha. Shelayo. Nje bura nabo nje nyina nibintu nkamwe. Urumva? Haje wanyemeyo uragenda urasakuza Babalao nje nshemesha. Igipango cyose ndashaka ko kigomba kunini. Ukabinangarugira muri kino gipango.
Soni. Uraho, waruzi ko nazagufata. Wanze kujiwanya ngo corona yarateye, ngo corona ngo batuje kugenda ngo ibintu bigira birebe. Utangira kujya unyirirya aho hano muri cyumwe gipangu, ukanikoroga koroga ukanicokonowa chokonowa. Gashaka nayo yibutse ndababara shaka. Ndababara. Yo mbyibutse ndababara. Ubwo waruzi ko nazagufata. Je papa round take neka mafiriti neka amandazi urumva buri kintu cyose ndagiteka ndarya umuceri mwihagira ntabwo nzaza kubasaba urambesha ibintu harya urifata ngo ugiye ngo urashaka kuma nakwirwanje namara kugwa ibiro byanjye bibiri by'umuceri namara kugwa ibiro byanjye bibiri by'umuceri ntabwo nta nimo wagirira umurwayi
nziza gusa. Bitte. Byiza. Nuko wabyumvise nitwashira. Ndabizi. Nanjye nitwakwiye. Mbikwene. Olari he? Umukobwa kubona jyana sindamubona. So wageze hano te? Njye nageze hano nsanga arafite bamuziritse. Ndabyumva. Nasabwe shida, wowe byakugendekeye gute? Ntabwo nzi nanjye sinkuzi. Kandi icya mbere ndabanje kugushimira ukuntu wanyitaye. Ya, tuba tugomba gufashanya kuko turi abantu. Urakoze cyane. Rero ibyambayo ni birebire birenze n'ukwemera k'umuntu. Ni birebire ariko wambwira shira. Ni ibanga. Ako ntuzabe. Aho nzabwira shira mbwira. Nyirabayazana ibyambayo. You be the shitty one. Baby. Rafi, now you look. Yo, eh. Hey, see. But, you're the shitty one. Nadine busy, Sheila. So now you're not going to be. Vega. None se bibi amakuru. Nizere ko uza kubasha kurya. Ahubwo ndashonje. Yawe. Tisi. Mana we mbiga. Ese igihe nashakiye akabido nawe rugafite uzi gutinda muri wose kugira ngo uburi kubyariramo niko se mugore iriyawe si ni so wayubatse ni nyoko wayubatse hari n'itafari imwe mwashyizeho wowe cyokoze imana igira amaboko ntabwo nari nzi ko umuntu urwaye corona yifata agakira nta n'imitanywe imana we ubugeze se wirwaraho byibuzera niyo bayirwaye rose niyo mpamvu wa mukobwa ugira umuti ima waboze mubi ejo ndarugiye kuvuga ndagerega mu mutwe nta nisoni zibahunga kiritse nkiyo mukandagira byivuze ngo ubwo ngo busandaye hari yende wenda nari kwishima ngiyongeraho nibi nabyogezeho rero muri njye mba muri ifashe murabe bese muratumutse unjyane ya amafaranga ugarutse hano usa n'umuzimu yewe umva ubugo mugira wowe ubugo mugira umva nkubwire feed bwamaze umba maze ngire mwafashe amafaranga ngiye murebe betana we nirandaye mugenzi wawe none ugarutse usa n'umuzimu yamaze Dada yangu. Ese bivuye kuri Ola none bigiye kuri Sheila. Zibaho ngaho. Ibyo ntago bindeba sinyereye kumenya twa ino wariwe icyo nsiyo nuko ariwe ndi kubona amaso yange ubwo rero bivuze ko ari ugomba kunyishyura. Ukumva mwavanye hano mwarajyanye. Amafaranga yange uragiye urayiriye. Urakasa umutwe ugarutse hano uziko cyangwa uziko ugarutse kwa siyo uziko ugarutse kwa nyoko. Cyakoze narakurambiye muri urugo ungeza aha. Nanjye nararambiwe. Sinjye uzata none by'umwe birangira nanjye ngo ngende. Uranyumva neza? Uzira aho ugeze sha. Mba cyakoze ahubwiza ukuri sibyo urumugome urumugome kandi nkwibutse yuko umugome birangira ari upfuye umva mugore zibaho ngaho
keretse niyo nari kuba ndu umugome byibuze ngana kwica kuko ahantu ngeze kimeze gusa wese simeze ute fidi gizimana shira rakize uzubwana rimaze imisi fite nabyamaga nshigagurika kambyuka mu gitondo nkabitekerezaho ngo bwa burangishe neza neza ibazi yaramukapfuye ubu twese twaturima gusa baradutwaye twadufunze Chimana no mugore wawe yakiza akireba nkiri kumwabona ivanga imbazo by'umugore wawe. Ako si n'umugore sinzi cyari cyo. Ku mugore wanjye yakize ngo bikubwiye iki? Ariko kuri mushiki wanjye twabanaga mu nzu umenye ko Sheri yaramukapfuye. Nawe bari kuza bakagutwara ntago bari kugusiga. Twese bari kutujyana n'ibyo wigira. Naramaze. Bari kwabanga rase bambaza iki? Hari ikintu mfana niranda yawe. Akubwiye witondo kamwita indaya si umukobwa mugenzi wawe nta nubwo wamugirira imwe kuba ari umukobwa mugenzi wawe kobwa mugenzi wanyu se umuntu umukobwa muzima aza kuba mu rugo rw'abantu umusore noneho hano se yaraskari wawo ntibatari inda yaraje gukora iki muri cyo wawe se ari kubishaka ako se Fidele kamubwira nako ndiyutse uri ubwo wa mukobwa wibye amafaranga y'2020 rwo yazaga hanaje kukwishyuza Nabu yakuvuganiye akakurwanira ishyaka mukamusora ngaha akagenda none utangiye kumwihinda kuva ko kimwita indaya Beya kuyinduka byari kugenda gute cyangwa yakwihorera Ese iyo batamfashe se babuye kuri amukobwa nari kumunanirwa ku buryo bamfashije barase ni kibangure kidasanzwe Ubu nareba ukuntu wabigenze aramutse agarutse akakwihinduka kwa mukobwa Ese undi ko yakize kutambwira ngo avanga Ngamusohora agende Ubu siyo bimisi turimo urabona yaje hata Yanyura heda ntago yabura hacu ahubwo nabagira ngo umushaka bamushaka nta kibazo ndi umushaka yaje ngo yaje guturamo hano nyamara reka nkubwire umenye ko isi dasaka ushaka kwajya witwara neza nawe hari igihe umunsi umwe zazakwakira naba ndebasha cyane n'izinyakira we n'uzazinzimirize cyangwa iriya habara yawe nyakira usugira amagambo mabi muri ako kanwa kawe sinzi wagira ngo ntago uri umuntu suko utagira imwe na gato ndamazi maze sumaze iki amazi Sheila ndashimana kugukiza ariko nkongera nkibaza ninde muntu wakugize kuriya nanone se hariya twagukuye bageze gute ninde wakuzanye bageze gute ninde wakuzanye Susan's Babalao shemesha Simba. No one's at me on your account because in Simbambui. Darum coming, we shall charge you for a caraniz. Nkumva hari ikintu numva amakuru gase gusa hanze uzahita umenya icyo ndi cyo peti tandiye kwipfisha Umva ngo kire wasadunda we
ibyabaye byose nzumva ubivuze noneho ne simba bana nakubwiye ngo ndi simba ugira ngo nago ndi simba ibisinzo zi ni byabaye original beach Rafi RedBlue JD